Vedi tu lui? Voglio. Ved. Mu byukuri turimo kwihuta kuko shampiyona itangira kuri 25 tumaze igihe kirekire tudakora rero twasabye ko abakinnyi bagerageza bakitanga kugira ngo tube twatangira imyitozo kumva ntabwo dushobora gukina shampiyona utaritoje kandi nanone dufite igikombe cy'intwari ejo bundi ntabwo twagikina tutarakoze imyitozo so icyari kuko rwari nuko twahitamo kubivamo cyangwa se tukitoza kugira ngo twitegure match. Koca biroroshye kuza kumotiva aba bana b'abakobwa hamwe n'ibyo babagomba hamwe n'ibyo ubuyobozi bubagomba kugira ngo kumeza atanu birane n'iby'imishampiyona bitubwira biroroshye kuza kwa motiva muri situation imeze gutyo. Ya mu by'ukuri motivation wabaha ntabwo wayibwira kuza kubw'amagambo amezi atanu ni menshi amezi atanu umuntu aba akeneye kurya umuntu aba akeneye gutega umuntu aba akeneye ibintu bitandukanye rero motivation ikenewe kuri ishuro ntabwo ari yo kubwira gusa abantu ahubwo hakeneye kugira ngo agire igikorwa ko umupira usaba imbaraga ntabwo agira imbaraga utariye ntabwo utare ekipe neza ntabwo byakunda rero bakeneye kugira ngo bagire icyo bafasha ekipe kugira ngo irusheho kwitwara neza ndibaza ko babirimo abayobozi twe twakoze ibitureba nk'abatekinisiyani kugira ngo tutangire by'ubuzima imyitozo ariko nibaza ko nabo ntabwo baryamye bya byose kuba bigeze hano abari impamvu nubwo budafite ubusobanuro bwimbitse ariko abari impamvu nta kintu kiba udafite impamvu niba abantu bashobora guhemba imyaka hafi 10 so bikagira igihe akashira amezi atanu bataguhemba nuvuga ngo abari impamvu nibaza ko rero babirimo kandi wenda muri iyi minsi wenda tushobora kubona igisubizo ariko koca umwaka ushize babatwara igikombe na mu situation nyingi imigeze kwigeramo urumva biragoye kugira ngo ibyo bintu nyine ubisobanure kuko ubushize byatubayeho tumara amezi abiri tutitoza abana bagira ahura babura transport babura uburyo bakora imyitozo bigeze aho barahagarika so bamaze kubona rero ko tugeze kuri match ya nyuma baravuga ati rero aho kugira ngo nanone twaratangiye reka dusoze baza bemera kuza gukora imyitozo ya nyuma hanyuma dukina match ibyo byose bigira ingaruka ari muri ekipe kubera ko nta stability bihari bigatuma nyine dushobora kwitoza nk'abandi preparation yawe ntabwo imeze neza mu by'ukuri ni condition ibigoye cyane so rero icyo bakubwira nyine bababwira ngo wihangane hari impamvu yabaye kandi nta kindi barenzaho koca ubushize babatwaye igikombe cya shampiyona kubera iyo stability yose mu by'ukuri ntibishobora kubafekta n'uyu mwaka Scandinavia yatangiye imyitozo mbere niwe mukeba wanakomeye mu by'ukuri kuri inshuro ni ukwitanga birasaba gusenga kuko buriye Imana ishobora byose ariko urebye muri preparation ntabwo ushobora gukora preparation byibuze isaba plus de 6 semaines orke twebwe nta na 1 semaine irimo urumva rero ni ugukoresha imbaraga dufite tukagenda uko zingana hanyuma tukazategereza resultat kuko indi ekipe imaze izindi zose zimaze nk'amezi angahe zaratangiye twe turakicaye amezi atanu wicaye utitoza ubutangira A0 rero kuza uvuga ibikombe naba mbeshya ariko ni objective n'ubundi mu by'ukuri ntabwo byoroshye urumva kugira ngo ekipe ushobore kuzana umukinnyi n'uko ufite ubushobozi orke muri aka kanya nabuhari kugira ngo uzane umukinnyi n'uko uba wemeye kuri uwo muhembe orke n'abahari ntibarahembwa so nta mukinnyi wapfa kuvuga ngo avuye aho ari aje muri Kigali abizi neza ko maze amezi atanu mudahembwa
abari hano abenshi baracyafite amasezerano abagiye bashoje amasezerano nitugifite nitwa dufite ubushobozi kugira ngo ibyo badusaba tube twabibaha niyo mpamvu bahisemo kugenda ariko n'umwanya wo kugira ngo n'abandi abakiri batoya bazamuke n'umwanya mwiza nabo kuri bo kugira ngo bigaragaze ese guca ubuyobozi bundi gucya gusa kubasura murabona ubuyobozi uvuga sinzi abushaka kuvuga arumwe dufite umuyobozi uri direct SSG wacu abahari ku kibuga kenshi ariko ubundi buyobozi nago byoroshye kugira ngo baboneke ku kibuga uko wifuza so kubera bafite imirimo itandukanye ariko iyo babishoboye barahagera uko bishoboka minsi ibiri tumaze dukora imyitozo urebye umwuka nago ari mubi kuko twese tuzi icyatuzanye muri iyo minsi ibiri ntago bimeze nabi arimo biroroshye gutegura shampiyona muri situasiyo murimo yo kuba hari ibyo ubuyobozi bagomba gutaraba oya ntago byoroshye nk'uko nawe ubyumva nyine ariko nk'abantu b'abakinnyi tuzi ko ari akazi turiho mu ngufu dufite nyine turagerageza kugira turebe niba muri ibyo bitagenda neza ko bishobora kugenda neza mu minsi iri imbere ntabwo bishobora kubafekta kubura igikombe kiri mu mwaka kuko umwaka ushize mwageze muri situasiyo yo kubura mikoro birabafekta mu buri igikombe ntabwo byatwefekta cyane kuko turacyafite igihe urabona ubu nibwo tugiye gutangira shampiyona byanze kunze nihagira ibyo bakosora hagati aho muri iyi minsi dutangiye bizaba byiza ko wenda impamvu umwaka ushize byagenze nabi nuko byadufashe nko mu mamaci atatu ya nyuma ariko ubu kuva ari mu ntangiriro byanze kunze ikosa ryabaye bazarikosora ese ubuyobozi bubabwira ko habura icya nyuma kuko amezi atanu muri uyu mwishi ni menshi icyo gihe cyose ubuyobozi bubabwira ko habura iki ngo bubahembe ubuyobozi butubwira ko bari kubikora nta kintu na kimwe natwe dusobanukirwa nk'uko bikwiye mbese natwe twicaye dutegereje nyine ikintu cyabaho nyine kugira tubone izo salary iyo uganiriye na bagenzi bawe ubona nyine ubwo ni bamwe basigayemo abandi wenda batangiye no kusohoka muri ekipe basojemo kubanza abakinnyi uyoboye mu kibuga ubona nyine bari ukuntu bari tayari kuba baza guhatana mu mwanya za shampiyona n'igikombe mufite imbere muzamuhanganyemo na Scandinavia muri Kenya kuki Yes, bari tayari kuko n'ubundi ni akazi turiho kandi amakontra turacyayafite rero ntago twakota morale igihe kitari cyarenga kuko n'ubundi tutabikoze ntitwazahembwa ahubwo twabikora amadeni baturimo akiyongera kugeza igihe bazatwishyurira kandi turizera ko bizagenda neza mu minsi iri imbere ariko animal wenda wowe ufite na experience kurusha bamwe umaze iminsi muri football feminine mu cyiciro cya mbere ikibazo cy'amikoro mu mupira w'abari n'abategarugori kigenda kigaruka kubera iki muri AS Kigali y'abagore kigaruka ariko mu yabagabo ni icyo ibyo bibazo bya mikoro nitubyumve kudahawe bw'agaciro ni iki aho ntabwo mbizi kuko n'ubundi n'ubu nubwo tudahembwa ndahamya uko n'abahungu nabo bafite ibirarane atanarimo kuko niko batubwira ko arimo ariko ntago tubize ariko nyine natwe tubona bigenze gutyo ntago twamenya uruhare mbese bihagarariyemo mubona bitagira ingaruka ku mupira w'abari n'abategarugori byose urumva nyine zirahari ko ntago dushobora gutera imbere tutabayeho neza tutarya tukora nyine kubwo kwinginga imibiri ntago umupira w'amaguru watera imbere w'abagore amezi atanu umuntu yumva ari menshi animari nk'amwe b'abakobwa ntibishobora kubageraho n'izindi ngaruka wenda zindi kereka ingaruka zo mu kibuga ariko hanze y'ikibuga niba twarakoze mu gihe gishize nk'imyaka nk'itanu ingana gutyo niyo wahamagara ababyeyi mumfashe yego nyine bibaza icyabaye ariko nyine baragufasha kuko nawe hari icyo uba waraberetse mu myaka ya mbere yaba yarabanjeho